Igitabo Abakurambere n'abahanuzi, igice cya 27. Imana itanga amategeko yayo ku musozi Sinayi. Iki gice gishingiye mu kuva igice cya 19 kugeza ku cya 24. Bakibamba amahema yabo kuri Sinayi, Mose ahamagarirwa kujya mu mpinga y'umusozi kuvugana n'Imana. Ubwo rero Abisirayeli bagombaga kugirana isano ya hafi n'isumba byose, kandi iyo sano yagombaga kuba iy'umwihariko guhindurwa itorero n'ishyanga biyobowe n'ubutegetsi bw'Imana. Mwabonye ibyo nagiriye Abanyegiputa, kandi uko naramije mwa mababa nk'ayikizo nk'abizanira. None nimunyumvira by'ukuri mukitondera isezerano ryanjye, muzambera amaronko mbatoranyije mu mahanga yose, kuko isi yose ari iyanjye, kandi muzambera ubwami bw'abatambyi n'ubwoko bwera. Mose agaruka aho bari babambye amahema, maze abwira abakuru b'Abisirayeli ubutumwa yahawe n'Imana nk'uko yabuhawe. Barasubiza bati, ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora. Nuko bagirana isezerano rihamye n'Imana, batangira kuyemera nk'umutegetsi wabo, kandi kubw'iryo sezerano bahinduka mu buryo bw'umwihariko abategekwa nayo. Imana yari ifite umugambi wo kugirana umwanya wo gutanga amategeko yayo nk'ikimenyetso cyo gukomera giteye ubwoba. Ikintu cyose cyerekeranye n'umurimo w'Imana gikwiriye guhabwa icyubahiro gikomeye. Uwiteka abwira Mose ati, jya ku bantu ubeze none n'ejo bamese imyenda yabo, uwa gatatu uzasange biteguye, kuko ku munsi wa gatatu Uwiteka azamanukira imbere y'ubwo bwoko bwose ku musozi Sinayi. Bose bagombaga kumara igihe bitegura neza kujya imbere y'Uwiteka, imibiri yabo n'imyenda yabo bikwiriye kwezwa. Bagombaga kwitanga, bakicisha bugufi, bakiyiriza ubusa, kandi bagasenga kugira ngo imitima yabo yezwemo gukiranirwa. Mu gitondo cy'umunsi wa gatatu, impinga y'umusozi Sinayi yari itwikiriwe n'igicu cya rukokoma cyirabura cyaramanukaga kugeza ubwo umusozi wose utwikirwa n'umwijima n'urwijije. Hanyuma bumva ijwi ry'ihembe rihamagarira abantu gusanganira Imana. Imirabyo irabiriza muri cya gicu gifatanye, naho urusaku rw'inkuba rwumvikanaga no mu misozi izengurutsaho. Umusozi Sinayi wose ucumba umwotsi, kuko Uwiteka yawumanukiyeho aje mu muriro. Umusozi wose uratigita cyane. Abisirayeli bose bagira ubwoba, bahinda umushyitsi maze bikubita imbere y'Uwiteka bubamye. Ndetse na Mose aratinya ati, mfite ubwoba cyane, ndahinda umushyitsi. Abaheburayo igice cya 12 umurongo wa 21. Noneho inkuba ntizongera gukubita, ihembe ntiryari ricyumvikana, isi yari ituje. Haba umwanya w'ituze ryinshi, noneho ijwi ry'Imana rirumvikana. Uwiteka ahagarara ku musozi akikijwe n'abamarayika, avugira muri wa mwijima ukomeye, maze atanga amategeko ye. Ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa, mu nzu y'uburetwa. Uwari warabakuye muri Egiputa akabacisha hagati mu nyanja, kandi akanesha Farawo n'ingabo ze, ni ubwo ngubwo watangaga amategeko ye. Imana yahaye Abaheburayo icyubahiro ubwo yabagiraga abarinzi n'abakomeza amategeko yayo, ariko ayo mategeko yabaye umurage wera yose. Ibisabwa n'amategeko 10 bishobora gukurikizwa n'abantu bose, kandi bitangiwe kuyobora no gutegeka bose. Ingingo 10 zivuzwe mu magambo make, zisobanutse kandi zifite ubushobozi. Zivuga inshingano umuntu agomba kuzuza ku Mana n'abantu bagenzi be, kandi byose bishingiye ku ihame remezo ry'urukundo. Ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, kandi ukunde na mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ruka igice cya 10 umurongo wa 27. Mu mategeko 10, aya mahame atangwa mu buryo umuntu yayakurikiza. Ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Ibyo dukunda byagabanya urukundo dukunda Imana cyangwa bikatubuza kuyikorera, nibyo tuba tugize Imana. Ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukabyikubita imbere, ntukabikorere. Amahanga menshi y'abapagani yavugaga yuko ibigirwamana byabo byari ibishushanyo bakoreshaga gusenga Imana, ariko Imana yavuze yuko gusenga nk'uko ari icyaha. Kugerageza kwerekana ihoraho hakoreshejwe ibintu bigaragara bituma abantu baha Imana agaciro gake. Ibitekerezo by'umuntu byatwarwa n'icyo kigirwamana aho gutumbira umuremyi. Uko umuntu asobanukirwa n'Imana mu buryo buyitesheje agaciro, ni nako umuntu nawe ata agaciro. Kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha. Isano ya hafi Imana ifitanye n'abantu bayo igereranywa no gushyingirwa. Ubwo gusenga ibigirwamana ari ugusambana mu bya mwuka, birakwiye yuko urwango Imana ibifitiye rwakitwa ishyari. Mpora abana gukiranirwa kwa base, nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga. Abana ntibahanirwa ibyaha by'ababyeyi babo keretse bafatanyije mu byaha byabo. Cyakora kenshi bijya biba yuko kubw'umurage no gukurikiza ababyeyi, abana bashobora gufatanya nabo mu byaha byabo. Ingeso mbi, kurya ibidakwiriye no kwiyendarika, ndetse n'indwara z'umubiri no gusambana, bitangwa nk'umurage w'umubyeyi awuha umwana kugeza kubuzukuruza no kubuvivi. Nkababarira bankunda bakitondera amategeko yanjye. Abakunda umurimo w'Imana
basezeranyijwe imbabazi atari ukugeza gusa kubuzukuruza no kubuvivi nk'uko abamwanga baterwa ubwoba n'umujinya wayo, ahubwo ni ukugeza kubuzukuruza babo bibihe igihumbi. Ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugiye ubusa izina rye. Iri tegeko ritubuza gukoresha izina ry'Imana tudakomeje cyangwa ntacyo twitayeho. Kuvuga Imana tutabitekereje mu biganiro bisanzwe no guhora tuvuga izina ryayo tutabikuye ku mutima, tuba tutayubashye. Izina rye ni iryera, ni iryo kubahwa. Zaburi 111 umurongo wa 9 rikwiriye kuvuga ryubashywe kandi mukuri. Wibuke kweza umunsi w'isabato. Mu minsi 6 ujye ukora, aba ari ukoreramo imirimo yawe yose, ariko uwa 7 niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose ukoraho, wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga waba uri iwanyu. Kuko iminsi 6 ari y'Uwiteka yaremyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibiyirimo byose, akaruhukira ku wa 7, nicyo cyatumye Uwiteka aho umugisha umunsi w'isabato akaweza. Isabato ntimenyekanishijwe nk'aho ari umuhango mushya, ahubwo yabayeho mu irema. Kuko yerekane Imana nk'umuremyi w'ijuru n'isi, itandukanye Imana y'ukuri n'Imana z'ibinyoma. Nuko rero isabato ni ikimenyetso cy'uko abantu bayoboka Imana. Itegeko rya 4 ni ryo ryonyine mu mategeko 10 ribonekamo izina n'icyubahiro by'uwatanze amategeko, ni ryo ryonyine ryerekana ubutegetsi bwatanze amategeko. Kubw'ibyo rifite ikimenyetso cy'Imana. Imana yahaye abantu iminsi 6 yo gukoreramo imirimo, kandi ishaka yuko imirimo yabo ikorwa mu minsi 6 yo gukora. Imirimo ikenewe niyo gufasha iremewe ku isabato. Abarwayi n'abababaye bagomba kwitabwaho igihe cyose, ariko imirimo itari ngombwa ikwiriye kwirindwa bikomeye. Kweza umunsi w'isabato ntidukwiriye no gutekereza ibintu by'isi, kandi iri tegeko rivuga n'abari mu marembo yacu. Abo mu rugo bakwiriye kureka imirimo yabo y'isi mu masaha yera. Bose bakwiriye gushyira hamwe bagaha Imana icyubahiro babikoresheje ubushake bwo gufasha ku munsi wayo wera. Wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Ababyeyi bakwiriye kubahwa. Ababyeyi bakwiriye guhabwa ku rugero runaka urukundo n'icyubahiro bitagenewe undi muntu wese. Uwanga ubutegetsi ababyeyi bafitiye uburenganzira aba yanga ubutegetsi bw'Imana. Itegeko rya 5 ntiritegeka abana kubaha ababyeyi gusa, ahubwo ribategeka no kubakunda kandi bakabagirira impuhwe, kuborohereza imiruho, kurinda icyubahiro cyabo, kubafasha no kubahumuriza mu zabukuru, harimo no kubaha abagabura n'abategetsi. Ntukice ibikorwa byose bibi bikuraho ubugingo mbere y'igihe, umutima w'urwango no guhora, cyangwa ibitekerezo bigana ku gukomeretsa abandi no kubifuriza inabi, kuko umuntu wese wanga mwene se aba ari umwicanyi. Kwihugiraho ntiwite ku bakene, kwihugiraho cyangwa imirimo irenze urugero yakwica ubuzima, ibyo byose ni ukwica itegeko rya 6 mu buryo runaka. Ntugasambane. Kwera ntigusabwa gusa mu mibereho igaragara inyuma, ahubwo no mu migambi no mu bitekerezo bihishwe mu mutima. Kristo wigishije uburyo amategeko y'Imana ari aya bose, yavuze yuko igitekerezo kibi cyangwa ijisho ribi mu kuri ari icyaha nk'igikorwa kitemewe n'amategeko. Ntukibe. Iri tegeko riciraho iteka kwiba abantu no gutunda abaretwa, intambara zo kwigarurira uturere tw'ibindi bihugu, ubusambo n'ubujura. Ritegeka kwanga umugayo ku kantu ako ariko kose dukora mu mibereho yacu. Ribuzanya gutwara n'ibitari ibyacu mu bucuruzi, kandi ritegeka kuriha imyenda y'ukuri cyangwa ibihembo by'abadukorera. Igihe cyose ugerageje kwishakira inyungu ubitewe n'ubujiji, imbaraga nke n'ibyago by'abandi, byandikwa nk'ubujura mu bitabo byo mu ijuru. Ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe. Umugambi wo kubeshya ni uvamo ikinyoma. Kwica ijisho, gukoresha ikiganza, kugaragaza ubutumwa runaka ukoresheje mu maso hawe, bishobora kubeshya rwose nk'uko amagambo yabigira. Ndetse no kuvuga ibiriho ariko mu buryo byayobya ni ukubeshya. Uburyo bwose ugerageje kwangiza izina rya mugenzi wawe umuvuga uko atari, uburyarya cyangwa imigani, ndetse no kwanga kuvuga ukuri byababaza abandi, ni ukwica itegeko rya 9. Ntukifuze inzu ya mugenzi wawe, ntukifuze umugore wa mugenzi wawe, cyangwa umugaragu we, cyangwa umuja we, cyangwa inka ye, cyangwa indogobe ye, cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe. Itegeko rya 10 rikora ku muzi w'ibyaha byose, kuko ribuzanye narige ari yivamo icyaha. Uwirinda kwifuza nabi yifuza iby'abandi ntazacirwaho iteka ryo kugirira nabi ibindi biremo. Imana yatanze amategeko yayo yerekana ubushobozi bwayo n'icyubahiro cyayo kugira ngo abantu bayo batazibagirwa ibyo birori. Yeretse abantu bose kwera no guhoraho kw'amategeko yayo. Igihe berekwaga ubutegetsi bukomeye nyakuri bw'Imana, bwari ubwa mbere abantu bamenya uburyo gukora icyaha kuba ari ukurwanya Imana no gukiranirwa kwabo mu maso y'Imana yera. Abantu bose batakira Mose bati, bari wowe utubwira, niho turi bwumve. Ariko Imana ye kutubwira tudapfa. Uyu muyobozi arabasubiza ati, ni muhumure kuko Imana izanywe no kubagerageza no kugira ngo gutere ubwoba kwayo guhora imbere yanyu mudakora ibyaha.
kuko bari bahumishijwe kandi barateshejwe agaciro n'uburetwa n'ubupagani, abantu ntibakunze bose amahame agenga bose y'amategeko cumi y'Imana. Andi mabwiriza yaje gutangwa yerekana kandi asohoza ayo mategeko cumi. Ayo mabwiriza yiswe amateka, kuko abacamanza bagombaga guca imanza bayakurikije. Ariko yo anyuranye n'amategeko cumi, kuko Mose yayahawe atari mu ruhame. Irya mbere muri ayo ryari ryerekeranye n'abakozi. Umuheburayo ntiyashoboraga kugurishwa nk'umugurano imibereho ye yose. Ntiyagombaga gukoreshwa ibirenze imyaka itandatu. Mu wa karindwi yagombaga guhabwa umudendezo. Kugira abagurano batari Abisirayeli byari byemewe, ariko ubugingo bwabo n'umubiri wabo byagombaga kurindwa cyane. Uwicaga umugurano yagombaga guhanwa iyo shebuja yamukomeretsaga, nubwo byaba bitarenze gukuka iryinyo yahabwaga umudendezo. Abisirayeli bagombaga kwirinda umutima w'ubugiranabi wari warabababaje ubwo bakoreraga abategetsi b'Abanyegiputa. Kwibuka uburetwa bagize ubwabo bikwiriye kubashoboza kwishyira mu mwanya w'abagurano, bakagira imbabazi n'impuhwe. Bagomba kwita mu buryo bw'umwihariko ku burenganzira bw'abapfakazi n'imfubyi. Nugira icyo ubababaza na gito, bakantakira, sinzabura kumva gutaka kwabo, uburakari bwanjye bukagurumana nkabicisha inkota, abagore banyu namwe bakaba abapfakazi, abana banyu bakaba imfubyi. Abanyamahanga biyungaga n'Abisirayeli ntibagombaga kugirirwa nabi cyangwa ngo batotezwe. Ntugahate umusuhuke w'umunyamahanga, kuko muzi umutima w'umusuhuke, kuko namwe mwari abasuhuke mu gihugu cya Egiputa. Kwaka inyungu abakene byari bibujijwe. Umwenda w'umukene wafashweho ingwate ukwiriye kumusubizwa izuba ritararenga. Abacamanza babujijwe kugoreka imanza bashyigikiye ibinyoma cyangwa bakira impongano. Uburyarya bwari bubujijwe, kandi ibikorwa by'impuhwe byagombaga kugirirwa n'abanzi b'umuntu. Abantu bibukijwe kwezi isabato, iminsi mikuru y'uko umwaka utashye yaragenwe, akaba ariho abantu bose bo mu gihugu bagombaga guteranira imbere y'Uwiteka bamuzaniye amaturo yabo yo gushima n'umuganura w'imigisha yabahaye. Umugambi w'aya mabwiriza yose waravuzwe. Yose yatangiwe kugira ngo Abisirayeli bamererwe neza. Uwiteka yaravuze ati, kandi mu mbera bera, Abalewi igice cya 20 umurongo wa 26. Aya mategeko yagombaga kwandikwa na Mose kandi akabikwa mu bubiko nk'urufatiro rw'amategeko y'igihugu, akabikwa hamwe n'amategeko cumi, ariyo yagombaga gutuma Imana isohoza amasezerano yayo ku Bisirayeli. Noneho hatanga ubutumwa ngo, dore ndatuma marayika imbere yawe akurindire mu nzira akujyane aho nakwiteguriye. Mu mwitondeho, mu mwumvire, ntimukamugomere. Kristo mu nkingi y'igicu n'umuriro yari umuyobozi wabo. Mu gihe hariho abantu bacuriraga umukiza uzaza, hariho n'umukiza wari kumwe nabo, wahaga Mose amabwiriza ngo nawe ayahe abantu, kandi yashyizwe imbere yabo ababera umuyoboro rukumbi Imana yabaheragamo imigisha. Akimanuka uwo musozi, Mose araza abwira abantu amagambo y'Uwiteka yose n'amategeko ye yose. Abantu bose bamusubiriza icyarimwe bati, ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora. Nuko hakurikiraho gukomeza amasezerano. Igicaniro cyubatswe hepfo y'umusozi, kandi iruhande rwacyo hubakwa inkingi 12 zinganya umubare n'imiryango y'Abisirayeli, nk'igihamya cyo kwemera kwabira iyo sezerano. Mose yenda igitabo cy'isezerano agisomera abantu. Bose bari bafite uburenganzira bwo guhitamo kuyemera. Bari barumvise amategeko y'Imana avugwa, kandi amahame yayo yari yarasobanuwe rimwe na rimwe kugira ngo bamenye ibyari bikubiye muri ayo masezerano yose. Abantu barongera basubiriza icyarimwe bati, ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora kandi tuzamwumvira. Mose amaze kubwira abantu bose amategeko yose nk'uko yategetswe yose, yenda amaraso abiminjagira ku gitabo cy'amategeko no ku bantu bose, arababwira ati, aya niyo maraso y'isezerano Imana yabategekeye. Abaheburayo igice cya 9 umurongo wa 19 n'uwa 20. Mose yabwiwe ngo, uzamukane na Aroni na Nadabu na Abihu n'abakuru b'Abisirayeli 70. Abakuru 70 bagombaga gufasha Mose mu kuyobora Abisirayeli, kandi Imana yabashyizeho umwuka wayo. Bareba Imana y'Abisirayeli. Munsi y'ibirenge byayo hameze nk'amabuye yashashwe ya safiro ibonerana ihwanye n'ijuru n'umupyemure ubwaryo. Ntibabonye Imana, ahubwo babonye ubwiza bwayo. Bajyaga bareba ubwiza, kwera n'imbabazi byayo, kugeza ubwo begereye hafi yayo. Mose ni wari umwungirije Yesuwa, bahamagarirwa noneho kuvugana n'Imana. Uwo muyobozi yashyizeho Aroni na Huri bungirijwe n'abakuru ngo bamubere mu cyimbo. Mose yategereje yuko ahamagarwa mu cyumba isumba byose yarimo. Nubwo kwihangana no kumvira bye byageragejwe, ntiyavuye aho yari ari. Ndetse uwo mugaragu utoneshejwe w'Imana ntiyajyaga guhera ko ajya aho yari iri ngo ahangare ubwiza bwayo. Iminsi itandatu yari gukoreshwa ku kwiyegurira Imana ubwe, yisuzuma mu mutima, atekereza ku ijambo ryayo no gusenga. Ku munsi wa 7 ari wo wari isabato, Mose yahamagariwe kuzamuka akajya mu gicu. Mose ajya muri icyo gicu, azamuka kuri uwo musozi, awumaraho iminsi 40 n'amajoro 40. Igihe yari ku musozi, Mose yahawe amabwiriza yo kurema ubuturo bwera aho Imana izajya igaragarira mu buryo bw'umwihariko.
bandemera ubuturo bwera nture hagati muri bo niko Imana yategetse. Inshuro ya gatatu bongera gutegekwa kuziririza isabato. Ni ikimenyetso cy'iteka ryose hagati yanjye n'Abisirayeli, Uwiteka yaravuze ati, kugira ngo mumenye yuko ndi Uwiteka ubeza. Nuko mujye muziririza isabato kuko ari yera kuri mwe. Umuntu wese uzagira umurimo akora kuri yo azakurwe mu bwoko bwe. Kuva igice cya 31 umurongo wa 17. Uhereye icyo gihe, abantu bagize umugisha wo kubana n'umwami wabo. Kandi nzatura hagati mu Bisirayeli mbi Imana yabo, iryo hema rizezwa n'ubwiza bwanjye burabagirana. Kuva igice cya 29 umurongo wa 45. Abisirayeli bashyizwe hejuru y'ayandi moko yose, bakuwe mu buretwa, bagirwa ubutunzi bw'umwihariko bw'umwami w'abami. Imana yabatoranyije mu isi, yabahaye amategeko yayo, kandi ifite umugambi wo guhora yibutsa abantu imico yayo ikoresheje Abisirayeli. Nuko umucyo w'ijuru ukavira isi y'umwijima uvuye mu Bisirayeli. Haje kumvikana ijwi ry'ingingira abantu bose guhindukira, bakareka gusenga ibigirwamana, bagakorera Imana nzima. Iyo Abisirayeli bakomeza inshingano bahawe, Imana yajyaga kubarinda kandi ikabashyira hejuru y'ayandi.